Yesu. Haleluya, haleluya. Ni byose Uwiteka arabishoboye, ariko ntajya yihimbaza. Niyo mpamvu nanjye nzamuhimbaza ko nta bindi nshoboye. Yesu nashimwe. Nzamuhimbaza imvura igwa, nzamuhimbaza izuba riva. Yesu nashimwe. Amen. Haleluya. Mukozi w'Imana yagiye, ariko Imana imuha umugisha. Nani nzi ko ndi bumukore mu biganza nkamubwira ngo Imana iguha umugisha, kuko akanwa kacu kararema. Imana yitanze umugisha ugera no mu bana bawe kabaha ubwenge. Yatanga umugisha ukagera mu kazi kawe ukunguka. Haleluya. Imana imuha umugisha. Nanjye hari igisenge yavuze numva cyari kinsikamiye, ndavuga ngo nanjye iki gisenge ngomba kugikuraho. Yesu nashimwe. Mami wanjye arabizi, ariko nanjye hari igisenge nashoboye. Imvura yagwa dufitanye gahunda nyigendamo. Yesu nashimwe. Izuba ryabaye ryinshi nyidufitanye gahunda nyigendamo. Mfite ahantu nyoboye, nabuze amatike ngenda n'amaguru. Yesu nashimwe. Haleluya. Uriya muvuga butumwa n'umuvuga butumwa pe. Imana imuha umugisha. Amen. Haleluya. Atubwiye amagambo y'ubwenge. Reka nanjye mporofete mu gihe abirimo. Yesu nashimwe. Haleluya. Atubwiye amagambo y'ubwenge. Abantu ntibakakubuze gukorera Imana. Yesu nashimwe. Umuririmbyi mufitanye ikibazo ntakakubuze gukorera Imana, ngo niba muhagararanye wange gusimba ngo twaraye tuvuganye nabi. Yesu ashimwe. Haleluya. Wowe korera Imana nta kintu witayeho. Korera Imana utitaye aho uvuka. Korera Imana utitaye ngo uri umushomeri. Aho niho dutabarirwa. Yesu nashimwe. Kunda guca kuri narongo ndirimbo. Bari bukiriya. Amanota 6 ni 500. Kubabwira Imana itabara yankuye mu guca inshuro. Ndababwira Imana itabara yankuye mu kuzengurutsa agataro mu mujyi wa Kigali. Ndababwira Imana itabara yankuye kumbabura ibigori ngeza saa 6 z'ijoro notse ibigori ku muhanda. Iratabara ntabwo ari igipindi, nawe yiringira izagutabara. Iratabara wowe shika musenge. Iratabara ntabwo ari igipindi. Iratabara Imana dusenga. Iratabara. Iratabara wowe shika musenge. Iratabara ntabwo ari igipindi. Yacumi kimbagusha. Bakureba nk'abakurebera mu birahuri akagira ngo uracuramye. Bamenye ikikwicariye ntibazi ikikwicayemo. Imitekerereze. Iratabara wowe shika musenge. Iratabara ntabwo ari igipindi. Iratabara Imana dusenga. Iratabara. Mugabo Morodekayi ari ku irembo ry'ibwami. Hamani aramwanga ati mpaka mwishe. Yibagiza yuko wagambanira ari Umuyuda. Umunsi wo kumwica yamutambagije umurwa. Rubambo yamumanikiye abari w'urumanikwaho. Ufite Imana itabara ku munota wa nyuma.
bana tuvuga ntabwo ari ba data wacu, nta nubwo ari ba mama wacu, nta nubwo ari abagabo twashatse, nta nubwo ari ba pasiteri wacu. Ni Imana ireba ikavuga ngo igihe kirageze mwana wanjye, reka nkusukumire uceho ngo nkusunike. Imana niyo gisunika yacu. Amina. Amina. Wa muntu wareka abanyamagambo kirahindiri. Umva uyu muntu wareka abantu bafite gahunda yo kubyina Imana. Uretse gato tugiye kubyina ikinimba cyo gusezeranaho. Ikinimba Imana irebe buri wese waje kubyina ikinimba hano mutambuke muze hano. Umuntu wese wumva afite imbavu nzima agiye kumfasha dutanga icyacumi cy'imbavu. Abasigaye badukomera amashyi. Iriya ndirimbo niyo gushima Imana ko yaduhaye urubyara aba mama, yaduhaye urubyara aba papa, data yaduhaye byinshi. Zamura ndirimbo dushima Imana. Abasigaye Witeka ni wowe Mana nibutsa wankuye ngarutse nje kugushima. Iyo nibutsa wankuye nuzura umunezero nanjye nkakuririmba. Iyo nibutsa wankuye nuzura umunezero nanjye nkakuririmba. Ndashaka ko bimenyekana ko ari wowe Mana. Ndashaka ko bimenyekana ko ari wowe Mana. Ndashaka ko bimenyekana ko ari wowe Mana. Shaka ko bimenyekana ko mu ijuru hari Imana, ko ari imirimo n'ibitangaza ku gitaha. Nzakuvuga hose nzakwamamaza uri Imana nyamana. Nibutse ubukene, nibuka inzara, nibuka n'ubukode. Niwampaye urubyaro mpagukikira, ibyo nabyo Imana yarakumwakuye sha. umuhamya wo guhamya ibyo wankoreye Mana ndabigushimiye. Nibuka wankuye bitumye nkomera, nzajya mpora nkushima. Nibuka wankuye bitumye nkomera, nzajya mpora nkushima. Ndashaka ko bimenyekana ko ari wowe Mana. Ndashaka ko bimenyekana ko ari wowe Mana. Ndashaka ko bimenyekana ko ari wowe Mana. Abenshi mw'abantu cyacumi papa. turashaka kugira Imana yavuze bimenyekana, ibyo yakoze bimenyekana. Abo mama Pasi Wowe wareranywe n'agahinda nje kugukomeza. Murakomera kandi ushikame, Uwiteka arakuzi ntazakureka. Ibigeragezo byose uri kunyuramo. Hallelujah! Hallelujah! Retala bone fume. Akura bone. Shara bone. Uyu mubiri mubona twambaye nubwo dushuka ariko ejo uzabora. Iyi si nayo tunezererwamo, nayo izashiraho yibagirane. Ubu butumwa
utuvuna nubwo uturushya tuzabusiga ariko ibya Yesu ntibizashira abamwizeye tuzamusangayo tuzibanire nawe mu ijuru aho tutazongera kubabara shaka ijuru korera Imana ejo hawe Imana irazi reka gutwarwa n'iby'iyi si naje gusanga ari iby'igihe gito iyo umaze kuva mu mubiri inshuti abavandimwe bararira maze bakaguherekeza nyamara bakagusiga wenyine ubutunzi bwawe waruhiye bukari bwana utaraburuhiye ariko ibya Yesu ntibizashira abamwizeye tuzamusangayo tuzibanire nawe mu ijuru aho tutazongera kubabara shaka ijuru korera Imana ejo hawe Imana irazi uruharanire gushaka ijuru ntuterwe ubwoba n'ibyo uhura nabyo kuko ubugingo buruta ubuzima utejo wapfa ukabura ijuru shaka ijuru korera Imana ejo hawe Imana irazi shaka ijuru korera Imana ejo hawe Imana irazi shaka ijuru korera Imana ejo hawe Imana irazi Imana ibaho amen mutunge mama pasi ibiganza mumusabire umugisha haleluya rere botayase njyewe ndanezerewe Imana ishimwe burije tugiye gusenga dusoze tugiye gusenga Imana ariko indirimbo yabanjirije iyi dusorejeho ngo bimenyekane ko ari wowe Mana rere kotayasi haleluya njye niryo jambo nabyukiyemo nkigera hano niryo jambo nabyukiyemo ikirere cy'uyu munsi cy'Imana nuko bimenyekana tugiye gusoza ariko ugomba gutaha
ugasanga ibyari bigutegereje uzamenye ko wasenze. Rere kota ya siribontere kota, ibyari bigutegereje cyangwa ibyakuruhije igihe kinini uyu munsi biramenyekana ko hari Imana wasenze. Rere bota ya si, Imana ibampera umugisha, kuko nicyo kirere cy'uyu munsi. Iki ni igihe Imana ishaka ko abantu bayimenya, ko abantu baterana, abantu bagasenga, ikamenyekana. Imana iri gukorana n'abantu bahagaze ku musozi Karumeli. Rere kota ya bose, ayiwe, Imana irashaka ko abantu bahagarara ku musozi wo kugira ngo Imana imenyekane. Sinzi wowe aho uhagaze, ariko iki ni igihe ngo Imana ikorane n'abaririmbyi n'abavuga butumwa bahagaze ku musozi wo kugira ngo Imana imenyekane. Rere kota ya bose, uhagarare neza mu mwanya wawe, Imana imenyekane ku buzima bwawe, Imana imenyekane mu muryango wawe, Imana imenyekane mu itorero uhagazemo, Imana imenyekane, bimenyekane uyu munsi ko intumwa z'ububyutse imasoro twasenze kandi tugiye no gusenga. Tugiye gusenga, urataha byamenyekanye ko wasenze Imana nyir'ijuru, Imana ishobora byose, Imana iri hejuru ya byose, Imana iyoboye byose, Imana ibitegeka byose, Imana zose byumvira. Yarirahiye ngo amavi yose azapfukamira, ay'ibyo mu isi n'ay'ibyo mu ijuru. Amavi abishaka agomba gupfukamira Imana, amavi atabishaka nayo akayipfukamira. Haleluya, yo haleluya. Ushaka gupfukamira Imana azayipfukamira, n'utabishaka azayipfukamira kubw'ibyo yamwemeje, kubw'ibyo yiyerekanyemo azayipfukamira. Ntugatinde mu byakuruhije, bizayipfukamira. Ntugatinde kuri ibyo byose, bizayipfukamira. Ntugire na kimwe utindaho, tinda kuri iyi Mana, byose bizayipfukamira. Muhaguruke dusenga Imana. Tugiye gusenga ngo bimenyekane ikibazo wazanye, uburwayi ufite nabwo bumenye ko wasenze, bimenyekane ko wasenze Imana. Ikikuruhije cyose kimenye ko wasenze Imana. Uyu munsi Imana yamanukiye kwiyerekana. Ikirere cy'uyu munsi cy'Imana cyari cyo kwiyerekana. Tugiye rero gusenga, ni ukuri iyi Mana irakwiyereka. Iyi Mana yo mu ijuru dusenga irakwiyereka, mu bibazo byawe irakwiyereka. Nta n'uburwayi bw'umuntu bubaho, ubwo burwayi bwakwadutseho bugomba kukuvaho, kuko Imana yamenyekanye. Ibyo byose utekereza, ibyo byose wicaranye ngo nzabigenza nte, ngo nzagira, biramenyekana ko hari Imana wasenze. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Wenda ntimwirirwe muzi imbere, ariko tugiye gusengera abarwayi, dukurikizeho abafite ibyifuzo, hanyuma mbone guha Pasiteri Mama Sara adusoreza iri teraniro. Tugiye gusengana n'abarwayi. Umuntu wumva arwaye uyu munsi biramenyekana ko nubwo urwaye ariko waje imbere y'Imana, biramenyekana. Ngwino dusengane Imana. Tera intambwe uve mu mwanya wawe, uze dusenge, kuko uyu munsi biramenyekana. Amen. Haleluya, haleluya. Data, mu izina rya Yesu, mugaragu wawe Eliya yarahagaze arasenga,
aravuga ngo bimenyekane ko ari wowe Mana. Natwaye amasaha Mana, abana bawe twateranye, bimenyekane ko ari wowe Mana. Mu izina rya Yesu Kristo duhagaze mu butware bw'ijambo ryawe, duhagaze mu butware bw'ibyo wategetse Mana. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, uyu munsi wa none Mana, bana bawe bari imbere yawe, bimenyekane ko baje imbere yawe. Urwayi barwaye bukire, bimenyetso bigendana n'abizera. Mu izina rya Yesu, indwara zirakira. Mu izina rya Yesu, buri kimwe cyose kirakumvira muri ubwo butware. Indwara zikumvire mu izina rya Yesu. Indwara nizikumvire mu izina rya Yesu, mu butware bwawe. Rerekota ya siribonterekota mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Buri wese Mana, indwara arwaye yakire gukira mu izina rya Yesu. Ndatangaza amatangazo mashya yo gukira mu izina rya Yesu. Rerekota ya bosi mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rifite ubutware. Urwayi bwose ibuhunge. Turasenze kuko turi imbere yawe, waje kwiyerekana nk'Imana. Rerebota ya siribonterekota, waje kwiyerekana nk'Imana. Abo wararitse nuko wararikiye kubiyereka Mana nziza. Reka bimenyekane kuzari bibatugaritse, reka bimenyekane kuzari bibagoye, reka bimenyekane mu izina rya Yesu. Ingumba zibyare mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ibibazo byose bishire mu izina rya Yesu. Ubukene burangire, wiyerekane bimenyekane mu izina rya Yesu. Akazi kaboneke mu izina rya Yesu. Ibyanze byose bikunde kuko waje kwiyerekana Mwami. Natwe Mwami dushimangiye umuteguro wawe, dushimangiye umugambi wawe. Rerekota ya bosi, abana bawe nibakira ibisubizo. Uwaje ababaye atahana ibyishimo, uwaje ashonje ataha haze, uwaje gushaka. Rerekota ya bosi, uburyo bwose gukeneyemo mu mwuka mu mubiri, buri wese akubone, umwiyereke Mana. Bimenyekane Data, bimenyekane Data wera ko kuri uyu musozi w'amasoro Mwami muntu mwazubyutse uri Imana yakoze imirimo, kandi uri Imana yabohoye abayo. Urakoze Mwami, icyubahiro ni icyawe. Tugukomeye amashyi tugushima muri byose mu izina rya Yesu. Amen, amen. Amukubire 770 kandi ahaza kwifuza kwe ibyo akeneye kuiteka Imana nyiringabo, hatabuzemo na kimwe abimumpere, kuko ni Imana ifite byose. Abaririmbyi baramije Imana, Uwiteka Imana nyiringabo abaha umugisha, kandi ibyo babiba bazabisarura. Kandi nzi yuko ingororano zabo ari ubukire, ari icyubahiro no kudapfa, kandi bakazahabwa ubugingo buhoraho. Imana nabibampera umugisha. Abantu bose babonetse muri iri teraniro ry'abera, abagabo n'abagore, abasore n'inkumi, ndetse na kameramani wadufashije, Uwiteka Imana ajya amuha umugisha, agatuma bigera hose. Abatabonetse aha bakaboneka mu iteraniro ry'abera, bakabona uko byagenze kose, nawe amuha umugisha, agabane, ajya aboneraho abandi baburiye, ajya haharonke. Uwiteka Imana ajya mwumvira ku manywa na nijoro. Uwiteka Imana azamuhaza uburame n'umuryango we. Gahunda ni ukuyihimbaza, gahunda ni ugukora imirimo myiza y'abera, kuko imirimo y'abera izibukwa, imbere y'Imana izibukwa. Amagambo bayatubwiye menshi, numvaga nanjye mfite gusaba umugisha. Jeanne yasengeye ibyifuzo, yasengeye n'ibindi byose. Amahoro Imana itanga aruta y'umuntu wese yakwibwira. Arinde imitima yanyu, mugende mu nzira amahoro, mugubwe neza mu ngo zanyu, mugubwe neza mu miryango yanyu. Undi munsi muzagaruke mushima Yesu. Abaha umugisha. Amahoro y'Imana abane namwe. Shalom, shalom. Imana ibahe umugisha. Ejo kuwa kane niba turasenga mu gitondo, abazinduka abandi bature dusenge. Imana ibahe